Yes, nkuko musanzwe mubizi rero muri ya gahunda yacu tuba tugomba gusura abantu bagiye batandukanye. Aha ngaha rero turi naho tujye kuganira kuri uyu munsi. Aha ngaha rero tukaba turi kwa Mugiraneza Jean Baptiste Migi twamusuye. Nkuko musanzwe mubimenyereye, ubwo rero amakuru yose mubwo ugasanga kuri halftime akadomo rwa ni kuri TV ndetse kuri Instagram, kuri Twitter ndetse no ku rubuga rwacu. Ubwo rero tukaba tugiye kuba tubana muri iki gitondo kugira ngo tuganire tumenye se uyu mugabo abenshi bamukunda kuvuga ngo ni abasore ariko ni abagabo. Babubatse banafite n'ingo bagomba kuba bamanajinga. Uyu munsi rero tugiye kureba amazi iminsi ari mu gihugu cya Tanzania ni Dar es Salaam hitwa Kinondo, nibwo niho haba ikipe ya KMC iyo bita Kinondo ni Municipal Council. Tugiye kureba rero atubwire uko byifashe, tunaganira byinshi kuba bimuvugwaho kare mu kiganiro. Miss Migire ka tukwakire twageze wawe no kubwo niwe ugiye kutwakira. Tugiye kwakira kintu niwe ugiye kutwakira. Ya kuko muri abasangwa muranyakira ko ngenda sana aho ndi mushyashya. Uri mushya muri Kigali muri iminsi. Amakuru se bimeze bite mu rugo wasanze nta cyahungabanye? Oya amakuru ni meza mu rugo, nasanze bameze neza kuko nubundi tuba turi online gatanu kuri gatanu. Umwe mu bagabo bakunda kuba runini cyane. Kimwe kimwe ibintu bigaragaza abantu b'abasirimu. Birumvikana kuko twebwe hariya tubaho ubuzima nk'ubwa kinyeshuri ni imyitozo rokari. Ubwo urumva rero ni ukuryama wabyuka nta kindi ukora, ujya online ukamenya amakuru yo mu rugo n'ay'abaturanyi. Akenshi usanga abakinnyi bavuga ko badakunda gusoma makuru bariho, wowe waba ukunda gusoma? Biterwa n'impamvu. Abakinnyi benshi ntibakunda kuyasoma bitewe n'uko wenda umukinnyi ava mu myitozo agahita ajya muri zindi gahunda ze zituma ababize atabona uwo mwanya. Ariko niyo waba udakunda gusoma kurikije nk'ubuzima tubamo bw'amarokare, uba uburije yo gusoma tu ko nta kindi wakora kugira amasaha agende urasoma. Hanyuma hariya bimeze bite kwa Kino Boys cyangwa se mu mujyi wa Kinondo ni hari Dar es Salaam? Ubuzima bwawe ni sawa kuko nasaga nawe ntari mushya, nari narahabaye imyaka ibiri ariko mba mu makaritsiye atandukanye birumvikana. Ariko ni sawa bimeze neza, ubuzima bwawe ni ubuzima bwiza. Navuga ko ni ubuzima bworoshye bitewe n'uko jyewe nta dépense n'imwe nkora. Ni ukuvuga barangaburira, barancumbikiye buri kimwe cyose. Jyewe ni ugukora tize no kuza nkarya nkaryama. Ubuzima ni sawa cyane. Hanyuma ku kijyanye no gukina bimeze bite? Abantu kuko ntabwo bajya basobanukirwa imikino y'ifuti. Twabonye ikina, twabonye ikina na Clearbank Sharks ariko muri shampiyona bisa naho bitaratangira neza, nturatangira kuza kuri lisiti y'abagomba gukina. Undi muri make ikibazo gihari ni iki? Ngira ngo habaye ikibazo kuko KMC nayisinyiye ubwo yari iri muri Sekafa hano. Kuko bo bari bazi ko nari mfitanye gahunda n'umutoza wari uyifite mbere witwaga Etienne Ndayiragije, uyu ni koce wazamu. Twari twarumvikanye yuko sezoni irangira ndangije amasezerano ya APRFC najyayo, kuko namubwiraga yuko nifuza kuba nakina hanze y'u Rwanda. Ariko ntago nari kugenda nararangiza amasezerano y'abandi birumvikana. Ariko nanone aho APR yatwirukaniye yanyirukanye nsa naho ntararangiza shampiyona. Bo bari bararangije shampiyona biba nkaho byabaye trota, noneho baje i Kigali bihurirana n'ibyo. Ariko muri Tanzania barimo barafunga ibyo kugura no kugurisha. Ubwo twabiganiriyeho perezida wa KMC arabimbwira, ambwira uko bimeze, ariko ambwira ko hasigaye iminsi igeze kuri ibiri cyangwa itatu tubyihutishije bishobora kumfasha. Muzi ko nanone APR yari imaze guhindura umunyamabanga, byabaye ngombwa ko nshaka umunyamabanga mushya wa APRFC. Ndamuhamagara kuri telefone turaganira ibintu byose nifuzaga ndabimusaba, ambwira ko yabikoze biri muri system. Mvuganye n'abayobozi ba KMC bavuga yuko bitarakorwa. Ubwo urumva izo kuko kwirukanka dushaka natuganira tugira dute, byabaye ngombwa ko ibyo kugura no kugurisha abakinnyi bimfungiraho. Ariko nyuma ni ukuvuga ngo njyewe nyirizina nabaye umukinnyi wa KMC ari uko KMC ije gukina na AS Kigali hano, kuko negereye Boni Mugabe mugisha inama ndamubwira ni KMC, bambwira yuko njyewe ntarajya muri sisiteme APR itarashyira muri sisiteme APR, nabaza SG wabo mushya akambwira yuko sisiteme yamaze kunshyiramo. Ariko Boni Mugabe aramwigira arabimwumvisha, aho niho yahise abikora ibyagombaga gukorwa. Noneho
bisa naho ngewe nubwo nari maze gusinyira KMC na ntanga ku rutonde rw'abakinnyi zakinisha muri championnat ariko already muri CAF cyangwa muri FIFA nari ndi out of the system birumvikana ubwo cyasabye ko ntegereza birumvikana kuko hari hari icyo bita dirishadogo ni ukuvuga ngo babemerewe kongeramo abakinnyi nyuma y'ukwezi kumwe abiri atatu champion itangiye babemerewe kongeramo abakinnyi no gukuramo ubwo urumva ni muri uku kwa 10 nemerewe gukina official kabisa bidasubirwaho match nzava hano match zakurikira zahita ntangira gukina utubwiye ko mbere yuko urangiza amasezerano muri APR wari waravuganye mbere yuko wenda gahunda za APR ziza wari waravuganye na Ndayiragije ko mu gihe wabaranje amasezerano wajya muri Tanzania ukaba wakina muri KMC nubwo yaje kwivamo nyuma ariko ubwo APR yamaze kurikura abakinnyi na urimo nk'uri umuyobozi wabo urumva ntabwo wari gusigara hari amakuru twumvise ko wigeze kuvugana na Rayon Sports ariko mbere yaho ukaba wari waravuze kutakina na Rayon Sports iyo gahunda yabarabayeho ko Rayon Sports mwamwagize muvugana byagenze gute ibyo koko na ari ibintu abantu bumva bakabyumva nabi cyangwa se sinzi biterwa n'imyumvire wenda y'abantu nibyo nigeze gukora ikiganiro nagikoze kuri niba ntibeshye ni kuri Radio Rwanda bambaza ibyo kuba najya muri Rayon Sports ese migi akakanya Rayon Sports ikwifuje wayijyamo ariko uburyo nasubije abantu benshi ntibabyumvishe kimwe niba babyibuka neza bazashake niyo interview naravuze ngo mu gihe ngezemo numva kariyeri yanjye nifuza kuyirangiriza muri APR ikindi ndababwira nti nk'abafana ba Rayon Sports buri munsi birirwa bavuga migi arashaje migi ni umusaza numva bitaba byiza ko najya muri Rayon Sports nabo numva batanyenera kuko nshaje umusaza ntacyo yabamarira ndanabisobanura ndababwira nti byumvikane neza ko njyewe ku giti cyanjye nka migi numva nzasoza kariyeri APR giza ambwira iti turarangizanyije birumvikana sinateganyaga ko ari muri iyo minsi naravugaga ni wenda nka nyuma y'imyaka ibiri itatu birumvikana nshobora kuva muri APR ariko icyo gihe ndahita nsoza kariyeri ariko nkanjye ku giti cyanjye nkanjye mbavuga nti ndi umukinnyi ndacyafite imbaraga zo gukina kandi ngiye gutangira gukina benshi bazabibona burya ibikorwa birivugira ntagara mu magambo umupira ni ikintu kina abantu bose bakureba ntagara ibintu kinira mu cyumbi ibikorwa birivugira yo burabwiye ngo imikino nzakina no gusaba imana kutavunika gusa cyangwa ugira ikibazo cy'uburwayi ariko niho mpamvu nababwiye ni imikino nzakina nabo ubwabo bazajija niba ngomba kurita yaringa cyangwa se ndi umukinnyi ko ugomba gukomeza gukina aka kanya twibuke ko mu minsi ishize Haruna bavugaga ngo ni umusaza Haruna arashaje nta kintu ariko aka kanya abantu benshi bari kuvuga bati Haruna yari yuburuye Haruna ari kuri top gute se abanyarwanda twihutira kuvuga uyu muntu wenda kuko bakubonye ukina igihe kinini muri championnat bakubona uri titirer uticara imikino yose ikina kumva yuko ushaje aka kanya dufata urugero rwo kubakinnyi bo muri Tanzania Tanzania ivuye muri AFCON abakinnyi yagenderagaho harimo umukinnyi bita Erasto Nyoni ni inkingi ya mamba itavaho harimo umukinnyi bita Kevin Yondan wa Yanga abo ni abakinnyi bafite imyaka igeze muri mirongo hafi kwa John Boko abo bose ni abakinnyi ikipe y'igihugu igenderaho iyo experience ntago numva ko aka kanya abatanzania baracyavuga bati tu n'umuce mu ijambo Juma Kaseja si kapiteni wawe muri Kings nabo ni umuntu w'abantu benshi bazi umaze igihe muri football birumvikana Juma Kaseja bari bara yakiniraga ikipe ntoya cyane bita Mbeya City mu myaka yashize bakajya bavuga ngo yarashaje yagize yararangiye ejo bundi agira gutya haza umutoza buriya ni umutoza kuguha confiance Etienne yaraje kuko yakoranye nawe muri KMC tavuga ati abantu bavuga ko Juma shaje ni iki ngengo ya mayirwe kuko Aisha Manura sanswe ari nimero ya mbere muri Tanzania yari yagize akabazo kabisa umwanya bamuhaye Juma Kaseja match imwe yahise afatira abereka yuko akenewe kugeza ubu ngubu babandi bose abatanzania n'abanyamakuru bavugaga ngo Aisha Manura number 1 Tanzania ngo kipa number 1 ubu aka kanya number 1 kipa ni Kaseja ntawe ukivuga kuno niko bimeze ari kubafasha cyane arimo kugerageza kubafasha bitewe na experience ye ni umuntu ujya mwizamaga panga defense
kwinjizwa igitego biba ari ibibazo hinjijwe igitego kimwe mu mikino igeze muri ine yose bakinnye ibitego bibiri ngira ngo numuzamu uhagaze neza ariko icyizere umutoza yamugiriye yaragi profise ntiwabo nanjye ngubwira ni hari igihe umutoza azongera akangirira icyizere ubwo ni ngiye kwerekana koko ko nshoboye cyangwa nashoboye iyo turebye uburyo umupira ugenda ukura mu Rwanda wende ibintu bitangiye kuba moderne mu myaka wenda tuvuge nk'icumi ishize duhere wenda kuva 2004 nyuma yaho gato 2005 nibwo wenda abantu batangiye gukora mu kipe y'igihugu ubanzamo n'amafoto menshi ngiye nambona kuri internet mba mbona yose akenshi usanga uri warabanjemo mu match nyinshi ariko ugasanga wenda nk'abantu bari kuvuka iki gihe mu mpira araza yakina match 5 akumva bayagitangaza akaba yumva yakora n'ibindi bintu ku ruhande ugasanga wenda bitumye ejo ari muri biforme ejo usanga ari muri biforme ariko wenda mvugishije ukuri navuga ko urumwe mu bantu batigeze ntazi wenda bari muri biforme urumwe mu bantu ntazi wenda bavuga ngo migiko yasubiye inyuma byagenze gute tubwire mu gihe umaze ukina tubona uri on top n'ubu ngubu niyo abantu bicaye baganira ahantu hose basanga baganira siporo bibazatse ninde uzasimbura migiko kuri gatandatu y'amavubi kuko nabazamo ubona ari wa muntu z'uyu munsi ari hejuru ejo ugasanga wenda byahindutse ejo bazanye mundi ni iki kintu cyagufashije nk'ibanga ryawe cyangwa se wenda ntabwo tujye kumenesha ibanga nk'ikintu cyagufashije muri icyo gihe guhora uri ku murongo kuba nta discipline wagize guhora on top ku buryo igihe cyose ikipe gukenera ishobora kubona uhagaze neza ku buryo wanatanga umusaruro niki cyagufashije wenda byaba n'inama wagira wenda nk'abarumuna bawe bashaka gukina wenda nk'ibyo ukina hari abana twagiye tubona bagiye baza tukavuga ati wenda umusimbura migara abonetse nigeze kuvuga rimwe ku umwana bita Sare ukina muri Kiyovu ubu ngubu nubwo atari ku mwanya wo gukina ndavuga kuri taya afite n'uburyo yakinaga tukabonaga ko wenda yaba umusimbura bita byanga mu gihe kitarenze amezi abiri tubwire niki cyagufashije kugira ngo kugeza ikino gihe uba uri umukinnyi wizewe umuntu ashobora gukira mu kibuga akaba yatanga umusaruro nk'uko umutoza cyangwa se abafana babyifuza urakoze Sadamu nibyo koko navuga yuko ikintu cyamfashije cyane nta kindi ni ukugira discipline no kumenya icyo ushaka nk'uko natangiye mbivuga kenshi mu ma interview nagiye nkora kuva njye nyiri umwana nakundaga umupira nakundaga umupira gusa ntago nari nzi ko hari icyo ushobora kungezaho nakundaga byo kwishimisha ariko nyuma ho ntangiye kugera mu makipe afite gahunda natangiriye muri la jeunesse nk'uko abantu benshi babizi kuva muri cadre junior deuxième division première division ndi muri la jeunesse ntozwe na Rwasamanzi Yves nta nyungu numvaga nshaka mu mupira nta nubwo nari nzi ko umukinnyi ahembwa nta kintu na kimwe twahembwaga ariko twagiraga gutya twaba twakinnye nka match bakaduha amafaranga igihumbi igihumbi tukajya kurya capati tukajya guta ibyo byabaga bishimishije kumva yuko wenda wakinnye neza umuntu akaguha igihumbi natangiye kumenyekana neza ngo mu ikipe y'igihugu muri 2006 nibwo nari ntangiye guhamagarwa mu ikipe y'igihugu ariko junior ya equipe nationale nabaga ndimo kandi nkaba ndi titireri kuko nari nyiri muri la jeunesse 2006 nkahamagarwa buriya ba Gatete Jimmy bagikina nanjye narahamagarwaga ariko sinigeze ngira amahirwe yo kubona mwanya muri 18 narazaga nkabafasha imyitozo ariko abatoza bakambwira yuko mfite ejo hazaza heza ariko gukora natize gusa na Gatete Jimmy na Karekezi numvaga nishimye kwera abantu nabaga mbona ku televiziyo numvaga binshimishije cyane bituma nkora noneho inzozi zanjye zaje kubimpamo ahongereye nko muri APRFC kuko ngeze muri APRFC 2007 nibwo natangiye kujya mu ikipe y'igihugu kubera no gukinira ikipe ikomeye umaze gutinyuka gukina ama match n'ikipe zikomeye ndibuka tukigera muri APR bwa mbere match za mbere batujyanye muri pre-season Burundi dukina na za Atletico dukina na za Vitaro bari barimo ba Makenzi zituma abantu bagenda batinyuka nanjye numva yuko fite icyo nakora nkaba na batitirere mu ikipe y'igihugu kuko hari harimo n'amafaranga menshi cyo gihe ndibwira warahamagarwaga mu ikipe y'igihugu kuguhamagara gusa wageramo baguhamagaye wakorana n'imyitozo n'abandi bakwira imirimo ugatwara amadolari 300 wajya muri 18 y'abajya 18 bazakina kuri match ukaba wandikiwe amadolari 700 n'ayandi 300 akaba baye igihumbi utarakina match mwatsinda match yari 300 urumva
nakumva bayabara rero abo bose buri Haruna yageze mu ikipe y'igugu yabaye titrere imbere yanje eh nakumva bayabara gutyo Haruna ari inshuti yanje magara twaranabanaga muri lokale eh ni inshuti yanje magara n'ubu ngubu navuga yuko nka 60% ibibi by'umupira twabicanyemo ibyiza twabicanyemo twajyanye mu matesti zose mu Bufaransa muri Suède twari turi kumwe n'umuntu twakuranye navuga yuko twakuranye ari na kapiteni wanje muri kuva muri under 20 ngende vice kapiteni urumva yuko numvaga ganira ati twatsinze match baduhaya naye numva yuko umupira ibyo ari byo byose bishyizemo imbaraga eh nayashyiraga mu manyarwanda icyo gihe 2007 amafaranga babonaga ndakeka minister wa sport yari Joe Habineza wayashyira mu manyarwanda ugasanga umuntu akinye match imwe afite hafi muri miliyoni 6 harimo imodoka harimo iki numva nange ngizishyari ryiza ryo gukora birumvikana abantu benshi barabyibuka bajije nk'abatoza nka ba Kayiranga Batista nari umukinnyi ukunda gukora cyane nari umukinnyi udakunda gutsindwa aperi twakoraga imyitozo mu gitondo ndi kwa Mironko nakoraga imyitozo mu gitondo nava mu myitozo nkajya mu rugo nkaruhuka nari nyibana n'ababyeyi kumumena nabaga kwa mama wanjye nkajya mu rugo nkaruhuka nimugoroba saa 12 nkashyiramo agaspress n'agatraining nkajya kwirebera hariya mureba nkatera uriya musozi nta muntu wundi turi kumwe nkajya kwiruka urumva yuko nakoraga imyitozo yanjye ku giti cyanjye kuko nari maze kubona ko football hari ikintu kirimo nyuma y'ukwezi kumwe nkora ibyo ngibyo byarampiriye amagarwa muri equipe nationale ya mbere sinibuka umwaka ni ikanyankore ya wunde wampamagaye yari igiri kwitegura Sekafa icyo gihe twabaga imuhanga Sekafa 2008 ndakeka ari Sekafa ya 2008 kuko twageze finali dutsindwa nibari na Uganda kitego kimwe kubusa ni Sekafa abatoza yari Kayiranga Batista ikanyankore ya wunde na Eric Nshimiyimana icyo gihe twakoze imyitozo turakora twabaga imuhanga turakora ebana abatoza bose babona yuko ndi kuri top banangirira icyizere cyo kubanza muri match ya mbere ndabyibuka batubanjemo turi abajene gusa harimo ba Haruna harimo njyewe harimo bakame mwiza muduhura na Zanzibar ku mahoro match duvertira dukubita kimwe zero icyo gihe equipe nationale yari irimo ba Rumami ba Manfred ba Gatete Jimmy bose twageze imuhanga aravuga ati iki ni igisebo gutsindwa match ya mbere kandi mu rugo mwashyizemo abana bataza akazi n'iki match yakurikiyeho twese baratwicaje abasaza bajyamo bakora akazi kuva iyo match twatsinze match zose mpaka kugera tugeze finali Barumami Jean bagifite imbaraga bagifite forme ikipe baratsinda kabisa mpaka igera finali dutsindwa n'abagande ngira ngo kumahoro kimwe zero ariko urumva twatsindaga match bagahita batuzanira bonus cyugenda byibukana nyakuwa president wa Republika tugeze demi finali nibwo yaje kudusura aho twabaga imuhanga mu masaha ni mugoroba araza aradushimira aravuga ati tubitezeho byinshi n'iki mbona nishimo sinakinaga ariko amafaranga narabonaga ko nabaga ndi muri 18 mvuyeyo nibwo nahise nza amafaranga yanjye mbwira mukecuru tuyakoresha iki tugura moto zari zikigezweho ngura moto ebyiri nari mfite miliyoni zigeze hafi kuri 6 ngura moto ebyiri nzishyira mu muhanda zikageza inji zimwe 5 kuva icyo gihe umupira nahise nkufata nk'akazi kanjye kabisa nkugira serie nkajya numva iby'abatoza bambwira nahuye n'inama navuga yuko nahuye n'inama z'abatoza beza nahuye n'inama buriya za Kayiranga Batista kuva nkiri muri la jeunesse yarazaga akaza kudufasha twatozwaga na Yves ariko akaza nk'umuvolontaire kadufasha yadushyiragaho competition y'ekipe ya mbere A na B tugakina match kabisa iteye ubwoba hari karito ya za biscuit bitagari hamu kipe ya mbere gahita itwara karito ya biscuit Batista ari we wazizanye bigatuma umuntu agira ishyaka gisinya muri APR buriya abantu benshi bajya bavuga ngo Migi ni umukinnyi ugira ishyaka ariko sinabivukanye biriya bintu navuga yuko 90% nabitojwe n'umutoza bita Eric Nshimiyimana nageze muri APR Eric bamaze kumuha APR noneho ngiye nakinaga gatandatu urumva bakakubwira ati gatandatu nakinaga muri la jeunesse cyangwa muri Kiyovu ni ya gatandatu yo kuzibira itazamuka ngeze muri APR Eric arambwira ati ugize amahirwe nakinnye ku gukina ku mwanya nakinnyeho mfite experience wowe uracyari mutoya ibi bintu byo gukina gatandatu gumahanga wari muremure nabonye uzi guteza neza umutwe
mpira cross igiye guterwa ushobora ko wageze box kuko ufite imbaraga zo kugenda ukagaruka ananshira agahiga arambira ati kwera twakinaga match ubwo ebyiri mu cyumweru mu kwezi twakinaga mu match nye buri weekend twakinaga match arambira ati nutsinda ibitego bitatu mu mikino ine nzajya nkugurira godio ushatse ugenda umbwira uti godio ushatse zari zihagazeho cyane zari zihagazeho ibyo rero mbishyira mu mutwe tukajya gukina match numva mvuga nti uko byagenda kose ebana ndi muremure ko cambiye ko ndi muremure mbasumba abantu bose kandi ndi mwiza ku mutwe ngomba kugitsinda cyo giye twari dufite nabantu bari bazi gutera amasantre nka ba wacu dufite abantu nka Ruamba Bebeto Dani wagaruka ebana niho wumva ngo migi yatsindaga ibitego byinshi by'umutwe nararebaga nkasoma umukino nabona umupira uje hariya bagiye gutera santre nkaba nagiye tugahura nayo kweri nari ndi mwiza ku mutwe n'ubu ngubu by'umutwe muzabibona nzajya mbitsinda nkatsinda nkarwana no kuvuga ngo mu mikino ine ibitego bitatu ngomba kubibona ebana ubabajije ubajije Eric yanguriye godio nyinshi cyane niho narangije ndi umu numero 6 mfite ibitego 14 kagera ndusha kimwe ari umwataka yarangije ari mer biteri ndamukurikira ku mwanya wa kabiri mbona ibihembo bya brari bya primus bamaye ibihembo by'umukinnyi witwaye neza niki aho rero ni ishyaka navuga ni ishyaka ryavuye bitandukanye nuko wenda abakinnyi b'uyu munsi bafata cyangwa se abana bari kubyiruka bafata aka kazi ko gukina umupira urumva hari umuntu wize amashuri menshi ayiga nabi niki arayiga abona diplome ubu ngubu wa minoje ariko udahembwa amafaranga nk'ayo umukinnyi ariko nanone ubaze neza usanga umukinnyi ku munsi maximum ni amasaha atatu ku munsi y'imyitozo ku kwezi ukinjiza 180,000 miliyoni niki urumva ko ntago ari umuntu wari we wese wapfa kubona ayo mahirwe abakinnyi benshi rero nk'abo njya nganira nabo nyiri no muri APR harimo abana bamwe na bamwe twajyaga tuganira nabo nka Kongore buriya Kongore ni umwana wari ufite impano Kongore ni umwana wari ufite impano ni n'umwana twakundaga kuganira cyane nyiri muri APR cyagaza kamamagara ati grand frère bimeze gutya na gutya naramwegeraga cyane ugasanga ibitekerezo bye yumva yuko niba uyu munsi yakinnye match tukayitsinda prime ya APR itiza mu gitondo ejo prime ikaza 180,000 cyangwa 100 bikaza agahita bikoresha yumva ngo ejo nanone tuzongera dukina indi tuzabona indi tuzatsinda tuzagira guturumva ni imibare mikeya ugasanga ntago baha agaciro ka kazi bakora ikindi urabona hari ibintu byinshi byaje birangaza abakinnyi harimo aya maboate njyewe narinze navuga yuko narinze ntangira gukina no muri APR ntazi ibyo kujya mu mabuate kujya mu tubyiniro ntazi icupa uko rimeze mu buzima bwanjye sinzi inzoga uko imeze ariko muri iyi minsi umuntu agira gutya agakina match yatakaje imbaraga nyinshi aho kugira ngo azirekipere wenda ajye mu rugo aruhuke ashake ayo mafuruwi amugarurira imbaraga n'icyo ugasanga ahubwo yagiye kwishimisha araye mu tubyiniro kandi buri yuraye mu ijoro ryose udasinzire hari icyo utakaje ugasanga aranywa inzoga rimisi na benshi bafite abakopine barahinduranya umunsi kuwundi umunsi uyu nguyu bamaranye amezi abiri bana amuwayiririze leta ejo azanye undi urumva ibyo nabyo ntabwo byatuma utera imbere ukuvuga ngo iyo ushaka iyo hari ikintu ushaka kugeraho hari ibyo wigomwa iyo utigomwa ibyo bintu urumva ntabwo wabangikanya ibintu bibiri njyewe nahisemo kamwe ndavuga niba ari umupira kuko amashuri yarananiye kandi nkaba mbona umupira ari cyo nshobora kuwukuramo reka ibintu byerekeranye n'abagore ngegezeho kabisa ibintu byerekeranye n'inzoga ibintu byo kurara amajoro mu tubyiniro oya sinshobora kabisa abantu bose twabanye muri APR muri Kiyovu la Jeunesse barabizi cyewe migi oya ntabwo ibintu byo kujya kubyina sinzi no kubyina kabisa ntabwo nzi no kubyina sinshaka no kuzabimenya ni numva iyo numva nshaka kubyina kwishimisha amagara inshuti urabiza abana twakuranye mu kumumena nkabahamagara bakaza hano mu rugo na famiye yanjye tugasangira tugasabana tugashyiramo akazi iki tukabyina ariko no mu kubyina byagera niba ari saa yine kumva yuko ngomba kujya kuryama kuko burya umukinnyi abakeneye imbaraga iyo utaruhutse ntabwo wabona imbaraga ndibwira yuko rero inama nziza ku bana bari kubyiruka ubu ngubu ibyo bindi babyirengagize bareke ibintu byo kujya mu bagore inzoga
sinza amabuwate n'ibindi bitabafitiye agaciro bashyira umutima ku kazi bafocusinge ku kazi bahisemo kumupira kuko umupira uhemba neza kandi hari aho wagukura naho wakugeza tukiri kuri icyo kintu cyo kuvuga turacyari ku ngingo yo kugira ngo umuntu arambe umupira urambemo nk'akazi ubushize bwo championnat yigeze kure ukiri muri aperi twigeze kumva habaye akabazo mazima kandi ratanga interview aravuga migi ibintu umuntu aperi ishingiraho abafasha gutsinda nubwo baba bahagaze nabi avuga migi akoresha uburozi migi ntago yaramba mu kibuga kuriya ari imbaraga ze gusa hari ibindi bintu akoresha migi waba wemera ko wenda ibyo bintu abakinnyi baba bavuga kuko nawe urabyumva bumva bavuga ngo ni ugutegura bavuga ngo ni ugushaka umuganga biriya bintu ubibamo ute ndetse hari amakuru bifiteho ubundi ibyo bintu ngewe bahora babimbaza buri munsi ariko ngerageza kubisubiza ariko sinzi impamvu icyo kibazo kigaruka mu myaka yose nakinnye umupira nakubwiye ngo ikintu cyatumye ngewe nkamiga ingira wenda nk'amahirwe yo gukina cyane ni discipline kuko niba tujye uje usoma amateka ya y'umupira hari ahantu hari ibintu nigeze kumva bavuga yuko muri Congo bashyiraga imbere cyane ibintu byo kuvuga ngo bajye mu burozi mu bintu by'imipira n'ike bajya gukina igikombe cy'isi niba nibeshye bajyanamo ngo abaruzi bizeye ngo niba ari 20 na bangaye batsindwa ibitego bitandatu ubundi ntihazagira umuntu kubeshya urumva ni imyumvire mibi icyo ni ikintu cya mbere ni imyumvire mibi Andre nawe yavuze biriya gusa byarambabaje ni ibintu byambabaje byananyica izina kuko nka mama wanjye icyo gihe yarampamagaye mu gitondo arambwira ati ibintu numvishe ni iki mu rugo mama wanjye ni umurokore wa ADEPR cyane famiye yose ni abantu b'abarokore cyane ni iki yarampamagaye arambwira ati ibyo bintu numvishe ni ibiki ndamubwira nanjye ibyo bintu nabyumvishe gutyo se uriya muntu hari ikibazo mufitanye ndamubwira Andre nta kibazo na kimwe tufitanye ariko nkuko mubyibuka twari turi muri kuruse y'igikombe twari turi muri kuruse y'igikombe tunganya na Rayon Sports amanota iturusha ibitego turi umukino ku wundi hazaga ibintu byinshi murabyibuka sinzi haje ibintu bya kimenyi tugiye gukina na Rayon Sports buri match yose twajyaga gukina hazaga ibintu byinshi urabizi umuntu ashaka igikombe acinzira zose ubwo urumva na nyuma Andre aza kumpamagara ubwe nge nta n'ikintu nigeze mubwira naracecetse ndavuga ni nzitabaza inkiko noneho inkiko abarizo zikora akazi kazo Andre araza aranyandikira arambwira ati migi urabizi uri inshuti uri umuvandimwe ariko hari ikintu bita mind game mu mukino nge ndashaka gutwara igikombe muri reyo kandi umuntu mubi mbona muri aperi ni wowe wowe ni wowe uzi uburyo bw'ibikombe aba bana bandi ni iki nakoze biriya kugira ngo nkwice mu mutwe nta kindi ngambiriye ni iki muziko yagiye no kuyagarutse ku bitangazamakuru arababwira ati nta aravuga ati rwose nta migi nta ibyo bintu ntaki ariko turi abantu ku kibazo ngicyo rero simpakanye ko wenda ibyo bintu bitabaho ntago mpakanye ko ibyo bintu bitabaho kuko biravugwa cyane ariko nge sindahura nabyo ubundi uburozi bwa mbere muri football ni imyitozo ese Sadamu ko nzi kuri umukinnyi wakinnye umupira wari wabona umukinnyi ujya mu kibuga yateguye atakoze tize ntago bibaho kuki ukora tize sari ibyo bibaho ntago wajya ukora tize wajya uza ugakina ese ko bavuze ngo migingo niwe ngo waperi ngo iki ubu se twatwaye igikombe twatwaye igikombe kweri cyarabuze ibikombe ntago igihe cyose hari ikintu abantu bumva wenda abantu bashobora no kujya hariya bakavuga bati wenda kuba waperi itaratwaye igikombe nuko itateguraga se hoya ni igihe kigera Sadamu urumva bibaho ntago mbihakanye bibaho buri gihugu kigira imyemerere yacyo niko navuga twebwe mu muco w'abanyarwanda ibyo bintu nabirimo ariko simpakanye yuko hatari n'abafite iyo myumvire murabizi twagiye tubona kuri za stade abantu birukanka n'iki kagira ariko nanone umuntu ngewe Sadamu nshobora kugukura muri match bitewe na experience mfite nge nshobora kugukura muri match Sadamu nshobora kuba nk'ubu dusanzwe tumenyeranye n'iki hanze uri inshuti yanjye ariko mvuga ni Sadamu mu kibuga iyo umukoreye gutya arayaga kandi nta kwihanganagira ibyo bintu ngiye najyaga mbikorera jyojyori tugikina ndi muri apere jyojyori ni umuntu utajya yihangana agira umujinya wako kanya jyojyori twageraga gutya bana twajya guhura kivu na apere kuko yakiye muri apere
akaza yakaniye match ariko mu nama muri muri enyo technique mutoza Eric yaratubwiraga atebane umuntu wa mbere uri buboneruje ni Jojori ni mubishaka ukaza Jojori wa mwegera ebana ribitira rebye ku Rwanda ukamukubita gato Jojori gahita kwirukangana ikibuga cyose akakwirukangana ikibuga cyose akagukubita ingumi ukabona rushe kwagiye dukina match nyinshi Jojori yavuyemo urumva ni umuntu ashobora kuza akakukura muri match mu bintu nk'ibyo ariko mu buzima bwanjye mu myemerere yanjye ntago nemera ko uburozi mu mupira bubaho ari byo za Tanzania za Congo zajya zitwara ibikombe ariko nizo za mbere tubona amafilime menshi ya za Karashika za Nigeria ariko ikipe yabigera he ni imyumvire mibi navuga yuko ni imyumvire mibi.